uyu nguyu nabandi mu mwitondere ntago ari inosa big energy nubwo yitwa nyarwa inosa ntago uri inosa urumva kubera yuko ndabibona neza yuko watanze byinshi kugira ngo bigaruke wibwira yuko nawe nutangira gwemuka nk'abandi bizagukundira ariko ntago ari kiye ngiyo bro sinzi ukuntu narebye imbere ndebye imbere mbona harimo umuntu ufite twarangune twuzuye ku munwa ntari kubona neza nyine mbona umuntu kuko abandi bose ni amajani barebare mbona nikagufi inya nyine akaniga kare uninde ariko mbona isesemi yamwisha kinkubitije urumva yashatse kuruka hafi yo kwirukaho nanjye namurebye ndavuga ni bro ikiri byo ufite birarura ibyo ni bikiri kwigira ubita punditi ibintu byamubayeho kwanza bakwiye no kwirukana no mu gihugu azakwirukana icyo ndikwifuza ngiye mu bantu muzi no kureba neza Jesus kwiza sinkurwanyije ariko umva nkubwire bro mu bantu uzakina ntuzakina kuri kavukire ngiye sinyine mikino y'abantu igabahaze bro niba umaze kwiyuzuza ukumva ko umaze guhaga wiza kumenyera ngiye mfite byinshi mbura mu buzima mfite byinshi nahombye muri life ntagutura agahinda kanjye ugasangiye tubigendeyemo harya roki wowe bambwiye amakuru yanjye nayo amaze kuyakura neza nsanga ngo hari n'utundi turujya ukora ukarenza ngo umuntu ngi akuvuze nabi ngo uramutigita welcome to my hood nigga niba ushaka kuntu igita ngiye ndandagaye street Yes, reka nongere basuze bifuze gukomeza kubwa neza umwe muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira mukomeze muhayi cyangwa se mukomeze muronge mu byo mukora byose kubera ko Imana niyo ikidutije umwuka wo guhumeka ndetse ikaba ari nayo ikitureberera mu ruhumye kugira ngo uyu munsi tube tukiriho mbona kujya nsuza abantu bari mu Rwanda nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda nsuza abantu bari muri diaspora mbabwira ngo turakunda cyane kandi dukunda ibitekerezo cyangwa se commentaire mutugezaho ku biganiro byacu bitandukanye tubagezaho hano kuri Maisha Entertainment aho mbabwira ngo mukomeje kubana nanjye muri Jason aho uyu munsi turi kuri Urban Breeze ni Nyamirambo bakaba bafite promotion zitandukanye harimo nka sauna steam ushobora gutanga amafaranga agera mu 10,000 byonyine ukaba wahabwa sauna steam gihe kingana n'ukwezi kose nimero ya telefone yawe 0794 26 90 86 uzaze rwose bagufitiye abakobwa beza bazagukoraho utahe amavunane yashize turi kumwe na producer Mike Mob kavukira Nyamirambo muri t-shirt nziza y'abakinnyi ba NBA zini Chicago Bulls iyo ni Chicago nge ntawe nambara fubu oya ni Chicago Bulls Chicago ifite amateka Chicago. Shana utarakinye bako ntago amenya Chicago kabisa. Kandi nkubajije amateka. Urabona? Nk'umuntu ubize. Urabona nyine? Nk'abantu bakinye bako. Nge ntago nigeze ngenda mubi. Kuko amateka menshi ifite, urumva? Hari nayo ibihuha. Ariko ibyo nabashije kubona Shatu yari brand ikomeye cyane. Bakoraga ibyangwe by'aba basketer cyane, abantu b'abastar. Ni filme twakera kuva mu 2005 kuko nakinda kureba ibintu byabo. You know we old school. Football. We old schools. Uyu munsi waje witeretse. Uyu munsi. Uyu munsi navuga ko wazanye n'umushiya none udasanzwe. Na mushiya ngiramo nta mushiya mfite. Nje nje kwirata, nje no kwigaragaza. Urumva nje no kugira ngo nereke abantu yuko hari bamwe mu bantu bagenda bavuga ibintu nabibabwira mukagenda bavuga ngo narengereye ngo nabeshe ni igisazi sha reka dusubire inyuma ibintu byose navuze hanga mvuga ku muri ta jihad ukuntu yifashe we n'abantu bari kuri radio iradio yashinzwe nabwo mu buryo buri ibintu bitari serious ninza nabikubwimiro yabyo kwakunda usubize
ibintu birimo byaje bikoreshwa bitari serious yarukita abanyamakuru utazi kuri byagenze arase n'abanyamakuru nuja kubita YouTube gusa ariko bafite rirazi na ryabo bakoresha kandi bararyubayerwa kuko n'umuntu ashobora kugenda kifotoza n'umuyobozi ubwo gukora kuko umaze imyaka 100 birukanga ngaho promoting abahanze yakagira kangore kuri umuriro mwe no unyiteje utari giye horana barabara bavuze ngo ningere kuba wicaye yo nabya kubera brother byakubera ariko ni byakubera ibintu navuze bitabaye nibihanga bavuze byinshi abantu abantu bicisha mijisho ndetse babirenza ingoyi haje cyo bita ngo big energy haje ibita ngo ni big energy nakubwiye ko n'abatari shyashya yego ndi kugenda nzamuka utaje igitumaniro ariko nawe arabivuga naga ari shyashya urumva magikaro ndi kuyikora ndi sirya naga ari serious kabisa big energy uyu nguyu yagopondate byabaye byiza kubera ko rabasho ko yabivuga nge ndabisobanura siko mwaje kwivuga se nge narabivuze ngo akubyemera ariko reka we yabyivugiye none nge mbisobanura yego nk'umuntu waruhibereye naraje ndabivuga mu murango umusazi oya kwibagirwa turaza gufata abantu bangaye bose yagiye avugaho kandi bose nabona wagiye ukomoza bose nabavuze abo turaza gufatamo ariko turaza gukira tukina ama audio kwera ko ibintu yagiye avuga niyagize atangaza izina ry'umuntu ariko yagendaga azana iki fakti zigaragaza uwo muntu kandi twaje ku bose mbaye bazi impamvu rero mbe urengera ntu okay nari playing ndakubwira prenga ndakubwira hari nibindi bintu ushaka kubwira utaru utazi neza banahishira kandi ibyo bintu nge nabonye kubivuga ndabivuga n'ubundi shaka zitahanye zijyana yo ngayo yego eh sawa nari reka duhere kandebe gatuya kugira ngo tuze gufatirana ibintu ariko umubu umwite coach gaheru umubu mugire reka duhere ku kambere yego duhere ku kambere hano birirwa bavuga izina ryanjye nabi birirwa mu ma space abo batinganye mu minsi iri imbere ngiye kubazanira abantu batinze eh nibakomeza kumenyera nzabazanira abajene abahungu ba batinzwe n'uwo nguwo nawe namubonye ngo mu rukiko yari yaje kukumva iki yari yaje kureba iki ko nawe ari mu bavuze ko cana ringe wayikuyeho ko nayigurishije yari yaje kwenda iki umugabo wigize umugabo wigize umwobo kuko iyo bagiye kuryamana nawe baca mu mwobo ba hano inyuma ha ubu haratazutse cyane ubu ngo ubibaze ko ari habirangiriza ibaze imana yaremye umugabo imushiriraho ahantu azajya yitumira abantu murimo kurya mwihangane je nakubwiye nuko kuri bro imana yaremye umugabo imushiriraho ahantu ho kuzajya asohora imyanda uyu munsi umugabo avamo yigira nkaho atari umugabo ahita avuga ngo hano hantu ngo nge ntabwo nzajya mpicaza reba uwo mugabo nakubona ntabwo ari umugabo kuko byararangiye imana yaremye umugabo imuha ukuboko imuha amaboko abiri imuha amatwi imuha amazuru imuha n'umunwa umunwa n'uwo kuvugana ururimi ndimo ndabikoresha urakoze cyane ntaribaho ngaho kuko urumva yego bano mumurikirana ndashaka kugira ngo nzamure ibintu nari naravuze nongeye mbigarure nta kintu navuze kitigeze gisohora aka kanya amakuru yose natanze yarongera agaruka urumva nge muntu waje ahanga nkubwira ukuntu umuntu ashobora kuyakufata igikorwa cyawe wikoreye akacyitirira ibyo bintu ejo bundi mwarimo murabibona mu nzu za 155 VM ndaza ndakubwira ngo coach Gaheri aha amafaranga abantu kugira ngo baze batamaze abandi bantu hari abantu babi muraza muravuga ngo ndi umuntu mubi ejo bundi Don Bogo yarapfuye urumva ndakubwira ngo abanyamakuru bose ahanga kubona ahangaha babonye ibiryo urumva kuba yapfuye ntago bababaye ntibanishime icyo bashaka rwiyo bucuruzi bamwe murahaguruka mu ntera mabuye ese icyo ntavuze muri ibi niki birasaba iki kugira ngo ngiyewe nzangaha nkubwire ikintu cyizere sindi umunyamakuru ngende producer mugenzi wawe sindi umunyamakuru ngende umuhanzi nk'abandi bose mana sindi umunyamakuru ngende umunigo ugendera mu muhanda nk'abandi bantu ariko ngiye mfite ibintu ngiye nkora bituma mpura n'aba bantu day to day every day mbona mpura n'ibintu bitandukanye birenze ibyo ukeka muhiye sindi busibe guharasa uyu muntu urumva aho ngiye ninjiye ahantu ngasanga harimo umuntu mani ngewe navuze mani ijisho yandebye byambabaje
kwanza rekana namuvugana bishake bigira bishake bikamizo twari ntago byitayo yego njye ubwanje muhire yego makacha filime ya diaspora rwose boye ko yaba barimo ari premier ngara rwo hari abantu 10 hari hari abastari inde abantu 10 hajemo ibintu abantu uri umusazi wo abantu 10 baye hari huzuye yego aremo nyira abantu bimbura mukoro niba abantu babuze cyakora muri service nyarwanda niba bariyo bose bawuzuye ango kiramani imbura mukoro kiramani n'ese cyo mbona afata ijambo yarari imbere ese ko yaje kubasekera mu zi cyari kibazo gihari kiramani eh wese kutageze kandi nzi ko umuntu mbaye ushoraga mu kandi amafaranga akanya nifite akazi nagiyemo bivuga ngo nta mwanya warufite kandi n'ese cyishuti yawe makaje n'ishuti yange se nzamuri amiriro ya turaziranye nzari amiriro se turaziranye muhereka ngiye se ncyakoza kiyorewe eh sindiko rega namwe mbazi ibintu byinshi gato turi kuye muhire nagutama yego urumva ntukuzanegurira ikiganiro ukagira umuntu mwiza mane eh ibintu navuze ejo bundi naravuze ngo umuntu twa politiko wara mwirukanye kuri racano yigi urumva akaba rimana ngo amato mu muhanda rero arizenguruka kuri yamba bikoye bya kinyarwanda urumva nta kintu ngiye bimari reka mbigusubire mu maniga n'uje unambona kuri ya kuntu nkabona umeze kuri ako reka mbikubwire twagiye tugeze hari ahanuguru urumva madame fifi urumva mugoro je poli urumva rest in peace kumuniga araza aransuza ntaribi urumva mbona micara aho ngandagenda namusuza nawe ntaribi sinzi ukuntu narebye imbere ndebye imbere mbona harimo umuntu ufite twarangune twuzuye ku munwa ntari kubona neza nyine mbona umuntu kuko abandi bose ni amajeni barebare mbona ni kagufi nya nyine akaniga kare uninde ariko mboni sesemi yamwisha kinkubitije urumva yashatse kuruka hafi yo kwirukaho nanje namurebye ndabubwane bro kiri ibyo ufite birarura ibyo ni ibikiri kwigera mwe muri mu bantu bangize showbiz uri kwikundisha ku bantu ejo ntabwo waje gateka imitwa hanga akavuga ngo cane bayibye mite nkore kuri mirongo ubwire ngiye biramira koze ukuntu meze ubita punditi ibintu byamubayeho yaragiye amaze gukora kwa mwirukanye kandi mu bantu bavuze ko bamwirukanye mbere y'abandi bantu muri show bizanga maze kubivuga urumva ikintu cyose gikurikiraho nuko byarangiye asoye inkuru za nyuma ku gihe Patrick Tetene nawe zo kubyiba ugiye waramburanyije ndi kubikubwira ngo bamwirukanye urahakana wigira nkabyo nari inshuti zawe kuko namaraga neza kwa Jesse kizamo gakantu bukungu ubwo urumva ni inshuti y'abasinzi ryo muhuramo urumva ndaza ndabivuga ibyo bintu muravuga ngo ndi umugome ngo ranyanga kugeza none nagezeho ngaho urumva man tsagara kuri grid bari kumwe nabandi banyamakuru bose mageze nyine ni umuntu wiremereza cyane kandi man uyu muniga kwanza bakwiye no kwirukana no mu gihugu azakwirukana icyo ndikwifuza ngiye nta uri gutuma unsembura muri mine ngira ubugome nanjye nta kintu mfite muri mine ye niko kuri muhi yego niko kuri yego geragera avuga ngo cane bayibye cane ka nta muryo zuyiba cano yarayigurishije cano bafashe muri za zindi we nura mushutuye bamwe bacuruza uyu ngo ari mu buroko ejo bundi urumva barafata bayishyira kuri ngo niwe bagiye gukorera ngo cano ngo bita ngo Politi TV haba haje umukira barayibonye aba barayisumbishije araza ari dekarara ngo bamwe ibyo cano ese biri gukora cano z'abandi bantu nabo bakuriye hari umujura wibundi mujye munye kwidemarika neza abantu bamenye ibintu byanyu reka twizamukire nkabonye yuko wangaha hari umutingayi nakubwiye hangaha we bita jihad yego niko benshi barimo nabyo kwanza niko nabivuga isho bizose kwavuga ngo umutingayi we kuvuga ni jihad sindyozwe ibyo bintu ngewe akicyo nakubwiye cyo ni kimwe nge narajanga ngeze imbere yanyu ndababwira nti muri sho bizuzemo abatinganyi kandi bari gufata buri mwana wese wabuze chance yo kugira ngo umustari bakamushukisha kugira ngo uze barugwe ibyo ushaka ibingi bigena jasuwemo arabivuga ndoza ndakubwira nti anga aba bakobwa uri kubona kugira ngo bazi gutoranya inkuru bakavuga abantu beza niba abantu bagiye gufata Politi TV baravuga ngo navuze ngo dore mbogo kuba yapfuye ngo ni ikibazo urufye kintu baraza bafata abantu bashyira ibyabo rega abandi bariga ibyabo barabacukumba bashyira bavuga ati wo kwanza sinjya kumuvuga ni Brian ibyo ngiye ajya rubizana ama space arategurwa hari hano baravuga kandi ntari ntibagirwe abantu yagiye gukura akabakora no mu ngozi bari biberanye bari babanye neza amabanga yabo akayazana akacya ku internet kugeza nabo bamworeza amakuru kugira ngo ashyire hanze acuruza abantu ejo bundi ari kuri space na Godfather mugenzi wabo yaratinyutse aravuga ngo ibi bintu bya element reka tuhereze umuntu ubikemura ngo nyine ubasobanure ibyo bintu avuga ko ari Brian ugomba kubisobanura ese mwebwe abanyarwanda niba muzi kushushoza niba mbeki ibyo mbavuga koko ntago muri kubona aka karo karimo aha ngaha
kubera icyo amakuru yose asohoze muri 155 AM arukira kuri Jihad arukira kuri Brian arukira kuri Godfather the Cat zirani team zirimo zirahangana ubwabo kugira ngo akore icyo bita ngo illusion bazane bayo by'abantu hanga none show business mara guhaguruka abantu basare kera n'icyo mache ari kicyo bita ngo element uyu munsi babuze icyo bavuga sinigeze njye ari kirumvugaho usicyo cyabese arahantu arana amafaranga arimo arufuza ubuharahantu kugeza ubwo noneho umuntu bita DJ Brian yacitswa avuga ijambo rikomeye aravuga ngo Jihad ayo wariye ngendaza ngushyigikira nanye guturyayo ngayo nanjye uraza kumaho ibyo bintu yarabyivugiye nandi kubeshya cyo kumva ama space yabaravyivugiye ibyo bintu sinyamuga ibintu mbeshya abantu uragira ngo bazaje kundisha uburoko muhire hindukira urebangaha nawe impamvu urahangaha ibintu ukora udafite aho bigera ni igihe kirekire uzabikora nta n'ikintu bizakugeza kuba ari ukangaha umuryango LGBTQ simbitinya kubivuga wicare buri mwana wese umuhanza anga mu Rwanda showbiz mu Rwanda n'uri mahanga ntaragera ku mirimo none mu miriro y'abamodo nushaka unyanga whatever abana ba mudanga mujya muri competition mwamara kujya mu competition kugira ngo bazakuzamure urumva ugira hugera it's a big question ntago wazamuka ngo utere imbere niba ubinyangiye ngo uri mu modo mvuze ibintu byanyu hari harimo icyo bita ngo umuryango warabana kandi nabo bakomeye cyane ufata n'ibyemezo hari aho utarenga hari icyo utakora ntagiye mu kinyarwanda abyina kinyarwanda showbiz yose uri murage hose hari ubucuruzi abahabwa amasoko hari aho navuze aha ngaho banciyemo kabiri kugeza umunsi na janga andi himura ndavuga ngo ibintu bya ntago ari byo kandi namubona nyine bita ngo Franco kaba ngo Franco uyu ngo bita ngo kabano Franco kabano uyu ngo bita Franco nari namaze kumubonana nawe amakuru amaze kuyakegeta harimo n'uyu ngo bita ngo Titi urumva waramaze kuva maniga urumva ibyo nyimara kubibona ikintu cyabaye muhire nge yaraje ngerageza kugira ngo utesengure inkuru yanjye neza nitonze nagira uruhande ndegamiraho byarangiye nabwo nje nsaba imbabazi bitewe n'uko nge naje sanze navuze ibintu biremereye no ni byiza kubera ko big energy ihagurutse arabivuga uyu nguyu n'abandi mu mwitondere ntago ari inosa big energy nubwo yitwa nyarwaye inosa ntago uri inosa urumva kubera yuko ndabibona neza yuko watanze byinshi kugira ngo bigaruke wibwira yuko nawe nutangira kwimuka nk'abandi bizagukundira ariko ntago ari kiye ngiyo bro tubayeho kubwira love man supporting amaniga wawe nawe uzagu supporting kandi ndakubwiza ukuri ko yago ibikorwa yakoze mu Rwanda hanga byagakwiye kwemugira legend reka bita abana birakwiye urumva ejo nako nakubwira ukuntu hanga aba pastor mu Rwanda hanga bamaze gushinga amatoro ku ma YouTube cyane bigatuma urumva none none insengero zo murakoze iri kubura abayoboke bari kuza kwishyura aga kuri YouTube na internet abasengero bava ku internet keyword yavuye mu mwese mwamaze kubona ibirimera akora ku mihanda anga nukeke yuko ngiye ko ndikwibona urumva hari ibindi bintu byagiye inyuma hari ahantu nicyo bita kukugura niba ndivuze jabo waryumvisha yaryumvisha waguze unda karusa kandi karakamera ariko bavuga mu kinyarwanda ubwo ufite urusengero rutonya runini ruraruguru bahite baba unyanganyange nabo musengero wa mudepe n'umushake mu nyange ntare reka nzangare nkubwira ibintu ejo muri ntago agiye kurokabona abana b'abanyarwanda aha ngaha babiri bagenda bacuranga mu muhanda baje bashinze ku muntu uta Jihad baravuga ngo uyu nguyu yatujyanye mu cyo bita ngo ama association y'abantu bahurira mu ihuriro ryabo ngo bajye kutwigisha ukuntu umuntu afata mugenzi we akamuhenengezamo wagwana babana babiri ndagwereza proof zigaragara aha ngaha badafite icyo bahomba n'abana ngo batembera mu mihanda aha ngaha bashaka ubuzima muhire reka duhindure ahantu ndabona akavura gatangiye natanye utukurura intebe n'ubundi ihangana akavura kari kaguye urumva yego story yaranara urumva aho ushaka gusanga batagenda ngo bafate umuntu w'umukire mugenzi wabo ari wakinishije kope baragenda bagafata ba bantu babona ko bakeneye amazina bakaguhereza icyo ushaka kugira ugereho bikarangira nacyo utakiriye nakubwiye ko abenshi bagiye bahenengezwamo biriya bintu bagiye bitaba imana kuko ni n'abastari navuze aha ngaha mu Rwanda mbarenga amazina sinayavuga kubera yuko aho ngubo bari nabo bari kwicuza ibyo bakoze sindi kubyicuza ibi bintu kwa ngende nabivuga ni ubutumwa bwiza ndi gutanga mwe mutanga amafaranga amaheza aba diaspora mukavuga aba diaspora mukoreza abandi bantu mumenye neza twe ntabwo turi inyamaswa turi abantu ahubwo twe twamaze kumenya ikintu igihugu gikeneye turi gusapotinga kugira ngo twe kwa Rwanda mu mahoro urumva ejo nago nenda kuko muri ko mu mirirango ari kuza nkuzanira aha ngaha ukuntu abantu usanga bagenda bazana induranga muri showbiz
igihe ajya kumuka mu bita Davis D byahagurutse byabaye dobe urumva imodoka ari mara imwaka n'uruzo ziravuga byari byagenze gute ubu ngo Davis D imizi cyose yakoze yakatarimira mutunga ako yaje gufata umukobwa ajye kumukama kugezwe umukobwa mubwira ngo wowe nana ahantu wamfata ngo njyane ngo really really iyo modoka ugendamo ni yawe niba ufite amafaranga Kevin Kaduingo avuga ngo numukire nabonye abanyamakuru mu mugende muzana amagambo Kevin Kadu ni umukire ubukire bwa hehe ubukire bwa hehe njye wose ngiye kuva Kevin Kadu ariko ngiye kubwira umuntu ngiye urumva n'ubu uri umunyabwenge nawe urabyumva niko utumara ashaka kwifataga ko ndirimbo zigira koresha hano avuga story imwe meroduka yumvira mu ndaharya meroduyumvira mu nda izi ndirimbo nagaze ziri kwirukankwanga ku mihanda zo yakora indirimbo avuga ibintu byabaye mukazifunga kuko zikiye ndirimbo wari wayireze ibi nivuga biri kubakumira mukareka ngiranyerera munda makare muri bo murabyinanga muhanda izo ndirimbo mwahaye amasoko hari abantu mara butuma zijya influence nini bazisunika zikagera abantu mwahaye amasoko unyanganyange marafaka unyanganyange sindi kwita kwibyo ngibyo ngewe story yanjye iri gutangira aho gujye ko ukabona abasore babiri bari mu buroko bazira kugira ngo bagigize akana gatoya kagakobwa nubwo abenshi bavuga ko gukana niyo kayikizanye urumva kandi uwo mwana ngo buriya yaje asa nabi ntago ugize agasa neza yaje asa nabi baramukegeta ngo undi yateranze inzungu icyo kintu yazize ibyo bintu bazagushuke urumva melodiyo zinyerera mu nda babikubwira ngo urumva uwafashe wese nta muhereza faka yebonye aragihagikamo nibyo abahanzi b'imisoro barimo araririmba niyo masoko bahawe niyo mazina ya album zabo nicyo badutinyira kugeza ubwo none umwe mu bantu baba influencer mu Rwanda hangaha Jesse Kwiza uyu nguyu najya nsiba kubabwira ngo ni umuntu utari serious mu bantu muzi no kureba neza Jesse Kwiza sinkurwanyije ariko umva nkubwire bro mu bantu uzakina ntuzakina kuri kavukire ngewe sinyina mikino y'abaniga bahaze bro niba umaze kwiyuzuza ukumva ko umaze guhaga wiza kumenyera ngewe mfite byinshi mbura mu buzima mfite byinshi nahombye muri life ntagutura gahinda kanjye ugasangiye tubigendeyemo nawe pundi tubyumvira ngo sinjya kwa nyoko sinjye iwanyu ngiye pe kuwa muntu kumva ko ushobora kujundereza ukanciraho watuma ngiye nkwereka ibintu bitari byiza mana icyo ntazi nta na kimwe ndetse ko warakaye noneho bro ngiye mfite ibintu ngenda kuvuga ngaha mana story yanjye mpita mbona ko iri kugenda ibarudu biyongera igaruka ese ibintu muzabibona aho kugeza ryari ngo showbiz yapfuye kera yapfuye to the day one kubera yuko nendo ndavuga ahangaha yaranyumvisha aranyanga ejo bunaga nkwabo ndirimbo zagiye zisohoka z'abantu ahangaha uwitwa Duma ari kubeshya abantu ngo arimo arapromotingira ninde muntu Duma ageza supportinga bikagira aho bimufasha iki kintu ariko uzara ya DJ Freaks kubera yuko ikizura arimo cyabara abantu bagira kintu iki ngo na what a just story urabona ko byamaze kubereza influence yo kugira ngo abari kuri tap niyo mpamvu uzajya kuba ukabona umuntu nka zo ntabwo umusanga muri zara saga zabo bagira ibikundi byabo bagendanamo ndabikubwira n'ushaka kubirebe neza sindi umwanzi w'abantu bamwe urumva aba banyamakuru kubona ahangaha ibaza ukuru story ijya gutangira igatangira aba banyamakuru ishyo kugira ngo bajye kwataka abandi banyamakuru bajye kwataka abahanzi kugira ngo umuhanzi wabagere hejuru ntago yagera wazanye amagambo ahangaha yego nsigaye mukunda ntago nakubeshya yego ntago ari umuntu waje ahangaha agatinyuka akarekura umutima akavuga ati ngiye kwivuga nibishaka bikamyoza utahanye akazana kejo akavuga ku ndirimbo z'abana bazisiba mu studio ugasanga indirimbo barayikoze imaze gusohoka yanakozwe amafaranga menshi yari yatanzwe bikagera mu maradiyo n'amateleviziyo byageramo hari ahantu hakazamo umukire abo ni ba koti kandi kubwira sindi butinye kubivuga nabyo bakishyura izo ndirimbo akazisiba mu maradiyo bamara kuzisiba sorry izo ndirimbo zamara gusibwa bro zimaze gusibwa ugasanga umwana arimo aravuga ngo atangiye nkoze igihe kirekire ntabwo ndagira hongera ryari ibyo bintu bizageza ryari ngo virusi yaziriye nyine bizageza ryari aba Pakistan ni kubona ahangaha ntibabigireho beza bro sintinya kubivuga amanega ngende tunahurira ngiye street uzamenye ko ndi kavukire nitunarero n'imbare ugashaka ko duterurana tuzabikore mana ngiye narwike ko mfite nguri kumpabya ngiye umpabye bro ngiye ibyo iyo mikino abantu bajye bafata umuhire nyine basaba kimwe dukino ngiye imikino ngiye nyikina bro urumva yego ikintu bita blood is a blood wowe ntazi se ngenzi nyine
urumva ni wa murukundo ntago warenzo wa murukundo renzo ubwo mwakunza babaye va bravane kandi abadodesheje barahari niko tutiyuka bona ko umunigo wane marambarije pugaceceka umunigo mukomeye bakaza kugira ngo nahindiye ngo numva ngiye fite ngo rumuntu ngeze arahindutse kuva kare ndu bisanzwe easy what a heck kugera naho bafata abahanzi batanze kugira ngo bya mujya bizukundi byabo byandi bavuga ngo uwanze kujya mu kizuru cy'abantu bagukura mu murongo uwone papa cyangwa kuko uyu nguwe bitaroki narakubwiye ngo pay attention harya roki uwo bambwiye makuru yanjye naye amaze kuyakura neza nsanga ngo hari n'utundi turuje ukora ukarenza ngo umuntu ngi yakuvuze nabi ngo uramutigita welcome to my hood nigga niba ushaka kuntu gita ngiye ndandagaye street uyu nguwe urakuyu nguwe muravuga gutya bari maravuga ibi ngi watatse papa cyangwa akabwira ari amagambo meze kuri ubuno kare ntungane nawe Niryare naje gakubwira hanga umuntu bita muyoboke. Nkakubwira ko management ya muyoboke nayo itari n'abandi ba manager. Baraza bakagukama. Ibyo naga ryo degree yemara kubwiye. Icyo kigira tugikoza hashize igihe kingana iki? Esura managing iki cyose kunabyikoreye. Bamaze kugwa success. Umaze gutera imbere. Uri kuvuga ngo wa muntu wagufashe kugira ngo ugereho hano ushaka kumushyingura. Ese yamwumvishije mvugo nkizo ngizo nibavuga ko ari abantu barega abandi nibaregane nuko papa cyangwa ari kigoni kwatazi kurega se cyangwa urugendo ruva ari ahantu hari minzoka n'intare byose nago yahinguka stupid mind hari bitekerezo byanduye umuntu atabasha kugira ngo afungura rebe ikizi isitimo turaganamo muhi nje ndi umuntu abyawe no mumama ndabyubaha nubaha n'imvune zabo ushaka kunkiniraho kandi uzanyita mu mafobike ngewe niba ukina mu mvuzo abaze ikintu ubwawe wiza kunkiniraho kugeza ubwo sufite amajwi ya His Excellence ndakwinginze banze ukiryo jwi banze kuko ibyo ni ibintu mu Rwanda hanga bizwi ariko warabibona akicije ku ruhande bakigera ngo ibintu bitabaye ibi ni ibintu imvugo zigenda okay ibitutsi ntibyica ahubwo hica ibinyoma hica inzara bafite abyumvise neza abantu babyumvise umubwire wishwe n'ibitutsi ninde wishwe n'ibitutsi ninde ntawe ibitutsi ntibyica nyuma mubwire ngo kujya kwataka kuri radio nge mukamvuga ahubwo hica na ibinyoma hica inzara bafite inzara bafite kumbe ko ushaka kugira ngo ibintu byakubasa zo kubyigisha n'abagenzi bawe mana ntago turi mu ishuri ry'ubucuranga mite nzamuka mu miro kwanza rekanze mpanze n'abakigete ni nabagira mu rekore kamita mbivuga Ejo bundi wabonye post Jessica zasoye ari kuvuga ko bita coach Gaelle mwana yibonye nge byara ntunguye cyane nza kwibaza ukuntu umuntu nka Kevin Kade ashobora kujya gukora muri kasuku record ah ni we koresa amakuru aza kuyamenya neza nge mvuze ibintangana amavuga n'urakina kuko bita uyu gubita Kevin Kade iranzu niba nanayigendera haba hari abantu bameze nk'abasaza urumva bifite ikintu biri inyuma amajwi yose coach Gaelle birwa mucurangamo hano bamuririmba urumva bamuvuga neza muyumbuje maze akavuga ngo niwe muntu wa mbere mu Rwanda ngaba bakamuhereza bakamurata ibyubahiro that's can make sense ku muntu nkawe arimatekereza showbiz Kevin Gardner zo ndimbe kagira hano kure ntibizagutungure nuko avuga ngo ni umukire ntaga ari umukire bro nta natanie nabandi bantu n'ukugira ngo atere umwana w'umunyarwanda ubwo bango mve ko nta kintu afite ngo nabushoboza afite wowe urihagire byararangiye noneho asora urwandiko arimo aravuga ngo ni letter ni nka message yabonye kuri status urumva sharat ku mukowe wanje wanyoreje aka kantu na kantu keza byatari na gakunze urumva man ewe ye ndakegeswe we network ngo ndiko ndikubona network ariko amagambo yavuze ngo bitewe nuko urumva kega toto turakucinya inkoro kuri coach Gaelle akadukandira udufungo dukenya tukiberaho mufite icyari ry'ikimwe bwe mwaje mukajya mwiyukizura urumva arimo arakora recommendment kugira ngo umuziki ushingire ku muntu umwe wone Bruce Melody nujye koroka wono the Ben nawe ari gukina amakope nk'ariya nujye yibaza ngo ni ibintu byandukanye n'ibyo abayarize iyo system y'amakope agashaka kwiga nawe kuko ku robinga abahanzi n'abanyamakuru yarabigerageje ariko asanga umufungo ntagugeramo
ntago bigeramo nge ndarahira ndi imbere ya nyahangaha uwo bita kocegera hanga mu Rwanda sinari inkuzi sinchaka no kukumenya gusa ariko nge abanyangije system nakoraga mu muziki wanje inzara irimo nyamakuru meze gutya biterwa nuko wafasha ibimwe kahindura system zari ziro bakoreragamo ese wundi akigitere ha man buri umwe wese kafite kiyagezeho ejo mundi zamu kugikurira amagambo yose Jihad yari maravuga yavuze man okay reba amagambo okay reka basi tanga urugero rwiza man muhi turi kumwe reka tuganire ngira ibintu byiza Jihad waramubonyeho ese cyambere ryo naga ari umunyamakuru mvuge ngo wenda ngo yizitangaza cyangwa se ngo kugitangaza makuru ntaryo yise ntizitangaza makuru kuba wenda afite umunwa kandi ari usigaye ngo ucuruza ansigaye mbone ibyo kuri social media byose bavuga ngo kubuzi kuvuga cyane uvuga cyane cyangwa se ngo ufite amakuru ngo uyu munsi bikwemera guhabwa akazi kuri YouTube ugasanga babandi bahabyize bayifitiye ubumenyi n'ubushobozi ntaba ariho niyo banakoze ejo niba basamwe bwo kuvuga ngo ntago batanga umusaruro iki kintu ugomba kucyumva ariko kimenye iyo systeme y'abantu 10 ihindutse kubera ko tuba muri community y'abantu biga babaho buri wese yiga guhinduka akajya muri wa mujya uzara abanyamakuru batangiye bavuga iki bituze senguzi bwimbitse aka kanya bamaze kugurwa herwa kwifata ku mavuta yatangiye amuvuga nabirangira muguzara mujyana aka kanya yaramuzibije aramuga ati ceceka ejo nago none ndavuga wa muntu wanje wamfasha kabwo umuntu agashaka kuzoja oya ceceka wagiye kuzana cano ye ngo yabonye ngo ku ibintu bikomeye ngo agiye kuzana cano ngo atanya no ngo akajya usesengura neza asesengura ngo cano nabona cisi rwura mu kire bari kumwe hara nawe yari amafaranga era modoka yiwe amuhaye byashoboka ko ndafite amafaranga gusa ariko bro mujye menya ko nta gatwe abanyamafuti mwanyise umuntu tukabona abantu batukana kundusha munyereka abantu bagera amatiku ngenda bibonera n'amaso yanjye icyo koroka abantu mwa Emile nari gufata umuntu agapanga akazi uramuniga ngavuge ngo ibintu byose ngabicaza abantu ngabereka ukuntu ibintu bikorwa ari kumufata akamubwira ati andika ibirikora ibi ngibi akamupangira script yagiye kuvuga ukayibona bwa mbere ukabona bwa kabiri ugakomezwa igafurunga account ufite ikibazo wamaze kugira icyo cy'umutwe gukurikirana ibidafite icyo bikumariye ubwo ni bucuruzi ukirimo arakora muhi biragoye reka ngiye nkwira amakuru rero amakuru namaze kumenya nuko ubita papa cyangwa naroki haramo hagati muri barabiri urakoramo uragona buriya buri ona ramatika arimo arahuriye hagati yawo harimo urwaye ibyo birahagije ibyo bintu abantu babyumvishe ntimubone ruwa rwango rumeze kuri hari abafite amagara mazima bumva ko bagifite ubuzima bakanashima uwiteka bakajya kwiramiriza bakavuga ati reka tujye gushima hari na babandi bamaze kubona yuko urumva ibyo bakeneye ntibibahagije ntibanyuzwe n'ibyo babahaye indwara zibakigise zibajyana kure baracyari kuburana bashaka kugira ngo bare kubatwara n'abandi bajyane nabo fata click yose igera na barabaniga babasobanuza bakora imyanya yose kuri wibaza impamvu itangazamakuru ahangaha ryacitse abazi bara bakazamuka kugera kure ngo mufite korabo zavuye imahanga ye ese imahanga twe byaturiye kugerayo cyangwa amahera mwarafunze kugera muri uko mwambuka mwenye buri wakubwira nk'agahinda abanyamakuru basobanura cyangwa se abandi bakora bira byo gusobanura bafite nabo batazanga bavuge bitewe n'uko bazi ko babivuze babakegeta n'amasoko bakayafunga kubera ko aribo bageze mu gakino bwa mbere wakumva ari ibintu byadanje andi makuru ko kwihera ni uko uyu nguyu umunyamakuru uri kuvuga amagambo agaragaza nk'aho ari umunyamakuru mwiza nka muri showbiz yisetsa setsa akafite n'izindi nkomo bake bagendana ngaje bundi yari ari mu Real urumva uyu nguyu nawe ntago ari shyashya ndetse ibyo akora binarenze n'ibyo ukeka amakuru ndi kufata neza nuko abana bose yagiye abyara mu gasozi bagiye kubamuzana none bamutereka imbere mu kiganiro niba mara kuyamutereka imbere mu kiganiro umwana ajya kuri kiganiro wenda ari kurira wenda Usaine Traore azajya amufasha mu bazazana kamera nka babashutinga nkuko najya shutinga ngo fata aka kantu ngo bameze gukena gutya njye muhire ibi ndi kubwira ahangaha ni ukuri kwa nyako ni ukuri uyu nguyu bita element kubera yuko nawe ari gushaka kumvamo imbaraga buri usandikira igishukana yumvishe ko nakira kugira ngo yige kurubaza ngusa showbiz nyarwanda aka kanya abantu bose bari kwibaza kuki kontra element irimo ibibazo bimeze gutyo ese reka nkubaza element uyu nguyu uri kubona ahangaha
uciye kugira izina bingara gutya byoroshye wowe ese gutuzo ibazo ngezi nabahanze amazi imyaka mu Rwanda anga batazigura kontra kuri radio ntaga ari kintu kiki ahubwo ntaga zigura kontra ese wibaza impamvu wo ya album nica kunyange maniga nge nago ndi mwiyo move wizima wibaza impamvu ya album ya Redman na Bulldog ari miravugwa cyane mu Rwanda anga question mark ibaza iki kintu abanyamakuru bose bari kwikurikirana ni kizuru kinyaba kikirimo ibyo bintu amakuru tari wamenye ndabizi mbivuza anga mwahita vuga ngo ngira urwango ngabantu ngomba nabanze urumva mana muhire urumva ahanga ngiye kubwira ikintu taruzi rero nuko umuntu wese ukazi kuvuga anga muri YouTube azufite amakuru cyangwa ufite amagambo yamaze kuba umunyamakuru mwiza bitewe nuko bamuha amafaranga menshi urebye nka kontara mika atanga iri hejuru ku banyamakuru bose anga hari na benshi bava ku banyamakuru bya leta cyangwa se byigenga bakaza kuma YouTube kugira kundi babona amafaranga nibyo ndikubwira nyine reka niba showbiz imeragagara igagare kubera ko ngiye ndikubwira anga ninjye mvuga yuko urumva nyirugo yapfuye sinjye mbamwishe urumva right now aka kacyo ndikubwira cyo nuko umwe mu bantu bahereza amakuru mu showbiz anga mu Rwanda nawe ntaje ashaka kugira agaragaza ahantu aherereye kandi uyu ngiye naje gusanga yigeze kuvuga ikigano aracikora rivuga iryo jambo nsanga numwe mu bantu b'inkoma amashyizo bita The Ben uyu nguyu no ubiza nk'umutkada ngo Dev umukada Dev uyu nguyu no ushaka kunyange Dev nari bimana ngiye naje gukora makuru nsanga neza timu urimo urakorera nubwo n'amafaranga ifite ariko irakuba ni nayo mpamvu aguha amakuru y'umuntu mugenzi wabo kugira ngo urukuba kegeta neza nibangana ya makuru mugenda muhabwa afite soka arimo aravaho n'abanyamakuru bafite barimo aracereka hera ku rugero umunyamakuru wita Jaras Jaras ni umuntu maze igikirikira muri showbiz urumva kandi ibintu avuga ntaganya ashaka kugira ngo atange ukuri kubera ko azi team haherereyemo uyu nawe ari kumwe na coach Gaelle hararugo bose bari muri team y'abarabaniga mana abanyamakuru bakomeye bose bari muri ya team none bandi batanga amakuru kugira ngo basenye urumva shamunsi nareka kabisa Oya man nagara ubugari ariko nyine tu umunsi ni doze kabisa aba diaspora mbandi barubwirane ako man zwe noje gushimira nanse man abantu bose bo mu Burundi banje ndashaka kugira mbabwire yuko umunsi ndaza mu Burundi ejo bundi ngiye nono induru turahashumika induru zivuga amakuru amaze kuyakye nakegeze abarundi ndabwira ngo tudarapa mu tuzamare kavukire nyamirambo ndashe abakiri nangwe mutegura amakontara mu kubita amakontara nyine subizi se rega ngiye ntago wambwira ngo niburi kubona yuko n'umuntu wakoreraga imana nkaze rembonye arimo arakira amakontara za skoro kavukire se ngiye nidarabye ubutangiye kuvuga ko rege ndi kuburya yese ndi fisi biyo ndi fisi man ntabwo ndi fisi kare urumva abanyarwanda uyu ngo bita Devu nawe afite ikizuru abarizwamo afite uruhande abarizwamo aya makuru mo bagenda mwakira ni amakuru kugira ngo ahembere urwango hagati y'umuntu umwe n'undi bitewe n'ukazi ko batumvikana intambara zikomeze zigegene induru zikomeze zivuge kubera yuko bita sikayite ejo bundi yarabyivugiye aravuga ngo ni gute elementi wamuhereza kontara ugasanga iyo kontara iyo ayimaranye igihe kingana n'imyaka igera kuri ibiri cyasa umwe n'igice ariko ataramye ikintu kirimo aho ngaho ubu elementi imizi cyose kuri abantu aka kandi gatangiye kuvuga yuko kontara bamuhaye idasobanutse ask yourself umukire ndirimba ikarikodi karina soka atarigera amenya ko iyo kontara ihari abanyamakuru bita Godfather nakubwiye ko yari umukongomani uri gusora amagambo kugira ngo bamukande akanyenyeri ari umudiaspora nawe nk'abandi ubera hanze kandi nakubwiye abaniga ni n'abatinganyi ntibizagutungure n'abatinganyi abaniga ntibizagutungure nshobora kwivuga ugasanga ngo waragiye ngo waranyagurutse ngo twita yanjye ngo barage bavuze amagambo njyewe Mike Mob official sinjya njye imboga z'abantu njye bagira ubugoryi abantu batagira ibitekerezo bizaba sinjya mishuti nabo never sinzi no kwikundisha ku muntu njyewe niba utankunda byihorere zikamya aho ngayo ntabwo ngenda inshuti yawe byihorere uyu bita Godfather amakuru yakira yose baba yahawe na timu hari ahantu
kubera yuko bazi ko arimo arakora ubucuruzi ko tigere bari nabantu yishyira kugira ngo bakore icyo bita ubucuruzi showbiz yiwe ikomeza igirijine batembere nagiye mu miriro y'iki kibanza cyo bito bahaye ngo uyago hari ibintu mutarimo muramenya hari ahantu byabaye wari ubizi bira bya cyaki kibanza se ako barakimuhaye barakimuhaye ibintu bya kugira urabizi se uyu musa yamamariza iriya company arayamamariza jondi bana nese si bajye no gusura banuza babagabo babagabo y'umusanze real estate eh bagiye guhemba nuza wa musanze imyaka 50 banze bazi kiri kiri kuhagati ya Godfather nye nakubaza banze icyo kiba kibukira bagato bitego urumva na Godfather icyo kintu akizi kimwe kimuhangaho eh icyo yirasagaje nijoro ko yaje ni mugoroba sagimaze igihe kirekire akunda ubahehe mane oya risaga nyine yawe uyu mutwe nijoro ariko ngo imaze igihe Nese kuki yabyutse uyu munsi ni ikintu kigenda kugira ngo umwe ari gutsindira amasoko ngo atari muri atsindira bitewe nuko umwe aziko yero batizina undakarema ari mukura urwango rwaguka rukaza aya ni amafaranga y'abakirimo aravuza induru muri showbiz nyarwanda utunyenyeri tibo turavuza ubuhuha ntagavuga ngo umuntu ngo ni mubi ngo ni nuri ntabugome buranga bundi ni amafaranga hafi umuntu yagufata akagukegeteje ubusunga ejo nawe wabonye ari mu buroko barimo aramukatira wayibye telefone hazagira umujya kugikurushongeza kunyihuru kunyibwisha ugende inshuti yiwe muhire izimuga dukoresha hari abantu bakari zaba mama wacyo cyaseza papa wabo banarwe mashango bamufunze wa mugabo uryo ugikora ubusesenguzo bamufunze azize miliyoni 200 nago byabura kubera yuko akanyenyeri kamaze kuvuza ubuha ukadodesha mugenzi wawe sipora mama miliyoni 200 ngo azamugurira ikibanza ariko ni biri kuvugwa ibyo bintu n'ujye ubona byabemeze kuri ujye umenya kandi utunyenyeri aba banyamakuru ku mihanda ahangaha niba uzi ko n'abadiaspora ngo babize bakabakirisha kope z'umwana zidasa neza uri umuntu uri matungo waruka wowe njyewe sinjya nkomera abantu amashyi maniga niba ushaka kujya guriya ibanza jya mu bantu bagurisha nta na kampani amaye ngo ujye inyamamarizi ucuruza ibanza abangaho ariko ubwazamo mwe muri kuzafata amasoko mugateranya abantu kugira ngo usagaze igumeho amazina yakomeza akomeze avugwe muri showbiz nyarwanda ahangaha niba utemera kugira ngo nanjye uzane amafaranga yawe nk'umukire utereka ahangaha nk'uwamamariza nk'abandi bose bice mu mucyo nk'abandi bantu bitewe n'uko nari gusanga bamwe mu bandeba baranyizera ibyo mvuga barabizi usanga aribyo mvuze bigenda biba nta muntu ugenda ngo atangaze ukuri mbwira nk'ikintu jesquise yari yakoze cyo hari nk'amakuru ngenda ndakurura mu badiaspora muragenda banyihera abantu jesquise yagiye yita ngo ni ibigarasha akabita ibintu bimeze gutya bitewe n'uko bagira icyo basaba amafaranga n'amakampani bagiye basinyanya amafaranga ugasanga ibyo bintu amafaranga arariye kugira ngo abantu ataza gutera amagambo ngo bavuge jesquise nabivuze n'ushaka kunyange urumva urahindukiye uraje uje kuri microphone ahangaha uravuze ngo abantu b'inyagarasha ngo banga u Rwanda ngo nago ku Rwanda abantu bafite imitungo mu Rwanda bafite umuryango mu Rwanda bafite abana mu Rwanda bubatse amazu mu Rwanda bafite buri kimwe mu Rwanda ahangaha ugatinya ko kazi ukavuga ahangaha ngo abo bantu ngo banga u Rwanda n'imisanzu batanga ku muntu w'umunyarwanda wose uri mu Rwanda ahangaha nabyo ibyo bintu nkibaza se ndahera hehe uyu muntu jesquise ko mwamuhaye amatwi mwamwumvishe biragenda bite ese n'abantu ba pastor ryo bona ahangaha batinyuka bakaza akavuga ibintu udakora biri muri sense yabo iyi ni interineti mwubatse kandi amasoko arimo aravuza muhuha ni utunyenyeri tw'abantu winyanga njye ndi umuproducer sindi umunyamakuru njye nkora umuziki ibyo bintu ubanza ubimenye niwe untunze n'utunyimba nitwa kavukire ngewe izo mpamvu zanjye niba udashaka kuzumva uzihorere mbere yo kujya kumenya njye kavukire neza dufite studio yanjye mfite amafaranga yanjye nkora sinaryaga iwanyu sinigeze nanagutakira ni nayo mpamvu rero pay attention ntuzamenyere ntuzigere ukora ikosa ryo kumenyera njye sinjye wanyu abanyamakuru bashatse kwipanga kugira ngo bakazi ko tigera b'amafaranga bamwe arabirukana bajya ku matimu runaka ngaha wari uzi neza ko uyu nguyu uri kuvuga ngo ni umukire ngo mu mbuji miri wataka ahangaha mu Rwanda amafaranga ariko atanga muri showbiz nyarwanda nese ayatanga adafite anasungukira we ari gufasha gusa akaba yumve mwaragowe ashyira muri tijya amagambo muhire kanze nkwereka akana kanze nkwereka akana ahangaha yagwa yagarutse no kuri ya nshuti ye ngo ni tayikundi uriya njye narakubwiye tayikuni niba ntago ari umunyamakuru uriya ntiyigeze ati ni ko tana ushenda gusapotinga nana IQ ukiva za Tanzania uvuye aho urura utazi ibyo urimo tena ubutazi ibyo ujya reka mbikubwire neza uyu tayikuni ndahiro
numunyamakuru ukora ku kinyamakuru bitishisho urumva wahawe kontra bitewe nuko ubita Caspi cuti iwe ya muri commandment nzara hano sinje ni nyagiye kugenda mugiye aragiye kugenda giye kugihe kwete nuko yari yitwaye neza ariko ibigano byinshi yagiye akora byo kwijandika asebya anandagaza abantu kugira ngo ibyo bakora bitaje agaciro bitazije bigara nk'ari ibintu byiza yabishukoga no bitatayikura tayikuru yemeza gutungure aje agafata umuhanzi umwe akamukunda ako nakanyenyereka ariko aravuza ubu nujye kuri space ukabona bita didimani ari kuvuga neza bita coach gahe uri yamaze gutamiko ubuse ni muri kuvuga ibyo ngibyo wumvisha abantu bavuze bita element ira bakamurengera bitewe nuko bazi yuko bamukandi Brian yarakandi Jihad yarakandi kano ni coach gahe iyo atuma Kenny ngaje gutanga amafaranga urumva aba ba makacha uyu makacha nawe bose barakandi urumva nujye bana bagiye kuri coach gahe bakabereka bafite impamvu urumva bayemerere barakandi Philipita nuko bikubwire ubu ni wa DJ wa discrema ne baturumbere utari mu ibyo bintu urumva basabe ntago barimo ejo ntago ugize umva amagambo ubwita Bruce Melody yavuze ngo twebwe umwacu tubatoranya tubazi nibyo ni warabyumvisha n'icyo kiganiro ariko kwa Jarasi ndanabivuze nushaka kujye kundega nawe ibyo bintu yaracitswe arabivuga ngo twe tubahitamo tubazi niba ajye kuguhitamo kuza afite icyo kubona ugomba kumukomera amashyi nyine niyo mpamvu Jarasi najya gukora ibiganiro kuri cano yiwe muzarebe neza ejo nabonye yaragiye no kuri nuze akigaragaza imbere avuga ukuntu ngo iracano urumva ngo ibintu byabaye ngo ko bitagoye agungu cyase n'abandi bantu ngo story zageze za papa cyangwa biriya avuga berereka ntagajya muri story ndani kugira ngo agaragaze ukuri hano kuri kandi arakuzi ari muri showbiz ni umu expert azi ibintu kuva scratch aya mateka y'isi yo kuyisanga kuzamuka kuri showbiz na nisa ibyo byose arabizi byose nta kimwe atazi brother man arabizi ariko ntabwo aza ngo abivuge nongeye gukandirwa abivuge izi nzu bagiye yamaze kubakisha hariya nari amamodoka agiye kutumiza ntibizagera mu mugera ndagukegeza ntibizakugera ntibazagukandira ngo bikunde Jarasi ni umukire bro ntibazagushuke nimutanabizi neza ngo Philipita afite amafaranga nabarafite ngo bare nafite amafaranga barafite ejo ndiko mwagiye kubona kabona bari bavuga ngo umushuti wawe urumva uragwaga ibiganiro bamaze kumushyira mu kizuru cyo kumwandikira ama script ntago bajye imbere abana akabihakana kandi abanyamakuru bose baramaze kwibara k'ibyo naho kuri koko nujye ubona ibiganiro bagenda bakora bakatakata wajya kuvuga ikintu ngo kigiye kurangira bakagikata hari impamvu aba bagikase ntukarye imboga bametere samboga ndashaka kugira ngo muzamure tudarapo twanyu mu commenting muvuga ibintu bizamuke bigera ahantu kure bamenye yuko Nyamirambo kavukire twe dufite umurage wo kuzaramba ramba ramba ashaka kavuki muhire ibi bintu bifite aho bitangira naho biva nujye akora kuruta nka Davis D ari guhaguruka akajyana motion hehe hanze bagiye gukora ibitaramo motion ntagaruka mukunze kwerezwa ko yakunze bitch right Mosho naga muko nyine hari abahanzi nakubwira ngewe. Besh batimbo none abanga barimbo turimo turukundo. Mana yanjye. Muhi mana ndeko ubwiza ukuri. Umeze gifite ibazo byo mu Rwanda nga birarenze. Nkajya kumva none numva none bakoze ikosa baravuze ngo na ministre ngo noneho ngo yagiye gusupportinga ngo ajya muri rya bintu ngo ari kubatanga ngo biyunge. Akora namakuru y'imimbano biriya ni ibintu byavugwaga naga ruko. Ubyumva ute bose bavuze nka birari. Abashaka kuvanga ibintu bitavangirwa. Bashaka kuvanga nibyo ari bya showbiz nyine baba andi bakiri ama fake account nyine. Bashaka ya nyine bakomeze bazamura iyo saga kandi nyine itagubite. Fake account? Ako nzakubwira ama catfish ni mu Rwanda anga. Nje nkubwira ama catfish anga bakora kuri za Twitter bise amazina atari bagaragaje to abara mubwira bari bo. Kandi urabazi ubwabo nabwo bucanga ngo bavuge kandi urabazi. Oye nabantu mwakoranye mu gihe kimwe. Ndabizi kubaza muhiye. Ndabizi urumva abangaba uri kubona ngo arakora showbiz anga mu Rwanda ngo nago tubaza abantu murabazi mwe bwanyu nanyu nge ibaza ko nabamenye ne wowe none mwabaga muri kumwe mo nahigana amakuru ngo baruvuza nanga aburabazi urumva abantu bose murabazi ndabizi neza ko ugize account ni zabo muza ama account y'abantu baranga account ni zabo aba basabye bafite ama account yabo bagenda bakoresha bitandi mazina abangaba bahereye bafite ama account yabo aba za Twitter uyo na bafite ama Twitter a commenting amarini bafite ama account yari bajya kuruta
ngama catfish uzakunubangana ni benshi ni benshi kugira no mu kizuru kwa kintu wabanga ama konti ya urayaza n'abagenda bakoresha abastar wikwigira nka utabize ibyo bintu yamakundi kuyatangaza ngaha mbagira ngo uri munozo kuyumva azi kuyumva nka ari ukuri simvuze induru ngiye bintu mvuga ari byanyanya muri umuvuza nduru oya oya man oya umwe mu gushobora gusanga ari umuntu uhagurutse avuga ati ngo muri baba ngurwaye ngo bagiye ko ubwo burwayi umurwayi gasimba se kasara urwa gisimba nyine kirakurenga utangira kwijundika abantu bose nese ubwo ikibazo nibajije ngo mu gihe yagwa yamaze kuvuga bari bari abantu bagira muri batatu bose cyangwa bangahe za space nyambona ziba nago zabaye nge numi none se zabazite ibaze nako zabazite kubera ko ibyo yavuze byaba kubise mu nduru bari gushaka no bamuhera ibazaho no wa muntu avuga ngo atanga ubutabera Godfather uyu nguyu nakubwiye yuko uruniga man uruniga mwe muzajya kurumenya rumaze kuba kigeze none ngo Bruce Bredoro kigeze uravuga ngo nyegeta ngo nundi nacyo tankore ngo umuntu ngo rakomatize ngo uvuga nk'ujunditse inoze aradi nawe aracyegeta ntabwo yaguhereza cyari cyamusashije cyamujengereje arakibwira ati umuntu muri komantere avuze ati buryo uvuga nk'ujunditse inoze ngo komeze umwere ububere bwose ushaka ngo nari ariko ngo nsobanure ngo uvuge nari kivuga nk'igifite ururimi rwuzuye akarwa ibyo bintu mujye mubimenya aba bantu abangaba bari kuzabigira abantu beza bari mu bantu bangije showbiz bashaka kugira ngo bongere abantu bake mu buryo bwabo ntibigutungure urumva ko ari story itazwi twe tuba muri showbiz turabizi nujya koroka runa kavukire nagiye sindi kugaruka mfite impamvu ntarimo ndagaruka yago yahagurutse aravuga ati ngiye gutangira amakuru ububere nk'ubwo mwatangiye kunkorera aka kandi abize abadiaspora basenga no mu nsengero bagiye gutangira kuvuga ati umutima mwiza wageraga wagiye byagenze bite ko wahindutse ngo ko yahindutse nta muntu ubereyeho kuba barashumi yanjye wese wayo abashaka kugira ngo ajye mu buzima bwiza yaga ibyo ari bukore byose mu byemere kubera ko bamwicaye haracecekara kwama abangara ngo turakora ama space ngo tuvuga abantu ngo dukora ama space ngo tuvuga abantu ibyo yavuze bitari ukuri ni ibi yaga icyo yavuze kitari ukuri ni iki icyo yavuze ntigeze mvuga se ahubwo ni iki ko naje aha ngaha ngiye ku Instagram anyemwereka ibitutsi abantu bagiye bantuka abanswesheje mama abanswesheje gakara abanciye umutwe abakoze ibishoboka byose ngo ndeko nirukanka njyewe ntabwo bangira none kumvuga njyewe rukunganiriza bro twebwe nkubwesto uwo nkuna kugesto gato wumva ntabwo ariye iyo mikino sinya nyikira niko nkunda kukubwira sinya nyikira nyikira izo space mpamvu zitarimo ziraba ni ukubera yuko bamwe mu bakozi bakorera babonye yuko biri buze kurengera bikagera no mu mazu bakoreramo hari aha izi nzu z'imideri zirimo hano zishe mu ibintu zikora investiment even no kuri boss wa 3D TV hari araza kuzamo ikizuru cy'abandi bantu kuko nibaza kubivugamo amafaranga agenda akegetwa araza kugaragara hariya ubone bose bimenye inda n'abari bafite amakontara ari ahantu bayabure ubu ngubu baje irengero ry'umunyamakuru witwa Emmy warimbwira Emmy wajya kuri Dynamic TV sinari gukora ibiganiro arimo arakora ibiganiro nese ariko ibiganiro meze nk'ibyo yakoraga kera cyaya arakegeswa ese sinabonye atumira Ndahiro n'ubundi utayikundi Ndahiro nshuti yawe niwe nyine agomba guhamagara Tayikundi Ndahiro kubera ko nibo bantu bakuze sisiteme z'imyumvire imeze kimwe Tayikundi Ndahiro uyu nguyu reka mpita narabwira mwabonye yuko bitari rigarugaje amaze kujya gushaka ibyangombwa namubonye afite igikapu ku kibuga cy'indege agiye kujya gushaka ibyangombwa arashaka kugira ngo yigire hanze y'amazi nawe amere nk'abamuremba nk'abandi bose ari urumva nibigutungura iyi showbiz nyarwanda iyo umaze gukegeta abantu ukabakora amafaranga ibyo ari bikwiye abo wari bakwiye kugira ngo bazimye ukabazimye ese ubwo turazi kubeshya wabahoraga icy'ishumi yanjye wowe Rigan Rugaju ntabwo wafashe Tayikuru ukavuga ngo reka aze mukorane kubera ko yamaze kugukegeta ibyo ni umwana bimenye se warabimenye harimo nyirabonye bari kumwe asigaye ngo amwita hanko agomba kumwita hanko nyine mufiririzo maniga niwe wamaze kwicara muri kode iri kumena neza akanyereka karimo karajwigira nushaka kurya muririmbe urakoma amashyi namukira ubyina nabi ngo ntibibaho niko yavugaga ngenda namwiga ngo ntibibaho ngo kwifata ukavuga ngo umukire ngo ntibibaho
wamweretse ko bitabaho ko karazara kwegera murakorana ajye gushaka ko bita nyine emi mubwire miro yungu bitame umuntu ajye kwipanga kazi nawe hari harugo ibaze no kugira ngo ajye kuri acano urumva iyi TV bitaga isimu byabaye ku kaburembe hari umunyamakuru agomba kujya hari ahantu bavuga ko ari big fish nibyakunda muzajya mubona bimenye ngiye ntago nshaka kujya kubona ikiganza nakoze abadukurikira mwese abana gukurikira badutanga commenting ngo agiye kintu bavuga ko ibi ngemba n'urugaranga ngemba n'uko kugenda nabira toma bari kutwumva ngembira toma bwe ndimuje nababwiye byabaye mana ko mwane ama bakavuga ndi kwibeshya ngo amafaranga ntago yayibye ubundi ngiye ngende bibye amafaranga bazaza bananga ngenzaza ari abantu bwe amafaranga bibye abavananga kunangana yibwe amafaranga umuntu zangavuga muyo cyangwa ntago bajye bakanira amabuye the ben uyu ngwibanye nze nkamukegeta mwavuze ko ndi kuburenga ngo the ben ni ngo ni umuntu mwiza none reka babwiza ukuri uyu ngwi devu nawe ni umukozi we namakuru ahaga menshi niwe bayamuhereza yes niko kuri gabana bagasata ngo bazi ubwenge bazi gushaka bakuru yahe umuntu agasi yatabaraye n'uwigikora abagiye kubashaka bakagera amazi uretse amafoto mfite ngiye nzashyira hanze ikintu kigera ngiye nzashyira hanze ngiye nzashyira hanze kandi uzayibona ngo hariya kuri ngo yagiye ngo amukubita ibihembo ngo agiye arangwa amukubita ngo wowe banza umenye sisiteme ibyo bicaho kugira ngo umuntu ahabwe igihembo ntago ari wowe bashobora no kukibaza akakiguhereza ubusa ngiye ngafata ikintu nkakibaza nkakiguhereza ntabwo wakwishima muhire ukagishyiraho izina ahubwo ati muhire ndabona yuko wowe nuko nyuma yaho maze gukora amafaranga muri mbaya series urumva wowe na makaca urumva umaze gushora kamara kazana abakobwa abakobwa mumaze kuzana hakaba ari umwe nyuma nagukegeza wapfura urumva ngo uhaye igihembo nkuko nanjye makaca ngo yaragakoryo reka nanjye ndagose gukegeza akanjye ageta kamamagara akavuga ngo nyuma yo kose sound za filime yanjye ngo ngure ngugaragaze imbere y'abantu akingaragaze imbere y'abantu abuze si umunaza kumafaranga sha bahise bambwira ati ubu birarangiye nyine makaca nta kiguhaye birarangiye akugaragaje nk'umuntu wakoze sound za filime sisaguhaye credit ubundi credit njye nayifite njye credit nsanzwe nyifite nyine yakwihiye wagishyura se nyishyura credit cyanyara amafaranga tegereza uzayabona Ok. Nakoze kuza tubakundi gari byo byakagaruka chao chao.